urukundo rw'Imana ni rurerure cyane, urw'Imana idukunda ntawarurondora. Urukundo rw'Imana ni rurerure cyane, urw'Imana idukunda ntawarurondora. Mana yaturinze, Mana iratugaburira, Mana iradusiga, irangije iratwambika, iby'Imana yagukoreye ntabwo wabirondora. Urukundo rw'Imana, abandi barapfuye, abandi barapfakaye, abandi mu bitaro, abandi barafunze, iby'Imana yagukoreye ntabwo wabirondora. Urukundo rw'Imana ni rurerure, ni rurerure, ni rurerure, ni rurerure, ni rurerure. Turaryama tugasinzira tugakanguka amahoro, wajya guhaha ukagaruka. Abantu bose bagenda siko bose bagaruka, iby'Imana yagukoreye ntabwo wabirondora. Urw'Imana ni rurerure cyane, urw'Imana idukunda ntawarurondora. Aleluya. Bamwe baranyobewe kubera yuko narabyibushye. Reka mbabwire bavandi, nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Ibyo yavuze no kubikora. Ndi hano nitwa Umurerwa Oliva, nakoreye Imana uko nari nshoboye, nkaryama nkicara, abamvuga neza bakaza, abamvuga nabi bakaza, ariko hari ijambo Imana yavuze. Imana ishimwe ko mpagaze mu gatenga, hari ibyo Imana yavuze bamwe bahari. Naje i Kigali 2012, mbabwira ubuhamya nari nashatse 2011. Naje mfite ubupfubyi n'ibindi ngiye kubabwira mu kanya. Ayiwa, haleluya! I love you Jesus, nakupenda. Reka mbabwire, Imana irashoboye. 1994 niho jenoside yabaye, umuryango w'iwacu barawica, kwa data no kwa mama. Jenoside yabaye mfite imyaka 7, ntangirana ubupfubyi imyaka 7, maze imyaka 25 mu bupfubyi. 2011 nkora ubukwe, Imana mu mugabo wize afite inyenyeri ku rutugu. Naciye mu nkota mvuga ngo nubatse urugo, ubupfubyi burarangiye. Mbana n'umugabo wanjye ibyumweru 2, nongera kumubona ngiye kumuhamba. Ubupfubyi buvaho hajyaho ubupfakazi. Nimba mbyara, nimba ntabyara, ibyo ntubimbaze. Nababwiraga ko nta jambo Imana ivuga ngo rihere.
naje ndirimba mfite ibiro 42. nawe ibaze guhita upfakara uri umugeni utanabyaye, nta niyavuyemo ngo umenye ko basi zigufata. none maze imyaka 8 mu bupfakazi, sinabaririmbiye Abanyagatenga. uko mwambonye nje siko nkimeze. ndavuga wenda ku bisanzwe by'agakiza usibye ibiro. none ku itariki 9 z'ukwezi kwa 2 nzakora mariage. mereza ako gakapu kari inyuma za wiruka. Imana yampaye umusore mwiza tungana, mwiza usa nanjye. sinzivuga nabi, nzivuga neza. Abamvuga nabi bari inyuma. hano hari amakorari angahe ayateranye 2. buri wese ndatumira bahari. buri korari yimpera invitation, muzatahe ubukwe bw'umuntu Imana iteturiye ari imfubyi cyangwa umupfakazi. akira mwarimu uzambwirire nyobozi ko nyitumiye. iyi ngiyi ni y'abagore, bampera abo bagore. iyi ngiyi ni yitorero. akira ajyana. mu myaka 8 maze mu bupfakazi, neza imbuto uko nari nshoboye. nta muntu wanshinja icyaha ko wenda yabonye nitwara nabi, yaba mu gipangu nabayemo cyangwa aho naririmbye hose cyangwa aho nabashije kugera. baravugaga ngo uriya azagwa ntazamara 2, n'imfubyi abaye n'umupfakazi, nta nzu, nta babyeyi. najya gusenga Imana ikambwira ngo ahataringaniye nzaharinganiza, inzugi z'imiringa nzazishwanyaguza, ibihindizo by'ibyuma nzabicamo 2. iyo ntabana n'Imana mu myaka 8, ubu wenda mbabyaye nk'utwana 3 cyangwa 4. kandi bene utwo ngutwo umva ntitujya tubura pe. wenda Nyandwi yari kungurira igitenge akantera inda ya Nyirambegeti, Gasongo yanyishyurira mituweli akantera inda ya Rudomoro. mugatenga mutanyibuka ubutama bwarabyimbye, ariko iyo wubashye Imana irongera ikagukorera ubukwe. kandi watugiye kubana benshi muramuzi, ntabwo bamuzi bamwe ariko barabicaye hariya baramuzi. yambwiye ko ankunda 2013, nanjye ndamukosora ndamwanga. ndavuga nti sinagukunda n'abandi benshi. urabona ndi mukecuru, nari kubura igisaza tungana. nubwo ntabona fande nk'umugabo wanjye, nari kubura na daso. ahubwo Pawulo yaravuze ngo ibyari indamu yanjye byampindukiye igihombo kubwo gukurikira Kristo. nta rukundo nari mfite, hamwe n'abandi bandambagije, bamwe bashaka abandi nuko nyine. hanyuma rero 2017 Imana imara umubabaro mitamwemerera, arambwira ngo joteme wariva, nanjye ndamubwira ngo I love you Jean Marie. nzakorera ubukwe hariya muri Mera hano Gatagara, hano hirya. nzasezeranira kuri ADPR CGM. uzansengere, uzantwerere, ndabatumiye. zamura ndirimbire Yesu. Imana yacu irakora. Imana yacu igize gute? nta muntu ufite igitenge n'ufite inkoni ngo ntize. ba mukecuru nzanira inkoni.
si ubwo wakwihuse ukayizana, undi akanzanira igitenge, undi akanzanira sharupe, tugire vuba. inshuti nziza ni wowe turarana nkarota neza
itarebye amashuri, itarebye ngo warashatse nturabyara ntiwabyaye. Imana iyo yavuze ibintu irabikurikirana. Uretse nzamura irindi itari iyo yitwa yakoze imirimo. Yesu wanjye, Yesu ndirimba, yarwaniye intambara, yarwaniye intambara, arongera arasirwana, yazirwanya kuwa mbere, kuwa kabiri arongera, kuwa gatatu arakomeza, kuwa kane arasubira, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, umwaka urarangira, ntangira ubundi, nta n'umwana w'umuntu wari kubinkorera. Yesu wanjye, Yesu ndirimba, yarwaniye intambara, yarwaniye intambara, arongera arasirwana, yazirwanya kuwa mbere, kuwa kabiri arongera, kuwa gatatu arakomeza, kuwa kane arasubira, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, umwaka urarangira, ntangira ubundi, nta n'umwana w'umuntu wari kubinkorera. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yesu reka nkuririmbire, reka ngutambire, babyaye mwabyaye, Imana ikabaha umugisha, mumumpere impundu, mumumpere impundu, mumumpere impundu. Bagabo yarinze akongera akabarinda, urugamba rugeze mu mahina, muzamure amaboko dushimire Yesu, muzamure amaboko dushimire Yesu. Yarwanye intambara tutari kwirwanirira, ndetse n'imiryango yacu ntiyari kubikora. Reka nkuririmbire, reka ngutambire, babyaye mwabyaye, Imana ikabaha umugisha, mumumpere impundu, mumumpere impundu, mumumpere impundu. Bagabo yarinze akongera akabarinda, urugamba rugeze mu mahina, muzamure amaboko dushimire Yesu, muzamure amaboko dushimire Yesu. Yarwanye intambara tutari kwirwanirira, ndetse n'imiryango yacu ntiyari kubikora. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Nubona ndirimba ukabona mpimbaza, ntugire ngo ni umusazi, Oliva ndi muzima, nukuri ndi muzima, najya biterwa ineza yangiriye. Yesu wanjye yangiriye neza. Yesu ndirimba, namubonye ndyamye, namubonye nicaye, namubonye mpagaze, namubonye ngenda. Yesu yakoze imirimo myinshi cyane, hari ibyo navuga n'ibindi naceceka. Ibyo Yesu yakoze ni byinshi, ni byinshi, ni byinshi, ni byinshi cyane, nta n'umwana w'umuntu n'umwe wari kubinkorera. Nubona ndirimba ukabona mpimbaza, ntugire ngo ndi umusazi, Oliva ndi muzima, nukuri ndi muzima, najya biterwa ineza yangiriye. Yesu wanjye yangiriye neza. Yesu ndirimba, namubonye ndyamye, namubonye nicaye, namubonye mpagaze, namubonye ngenda. Yesu yakoze imirimo myinshi cyane, hari ibyo navuga
Yesu. Shingira amabuye uze kongera akavorime ho gakeya. Oh mwami Yesu, ndagusaba imbaraga unkomereze muri uyu murimo. Abenshi barananiwe, abenshi bavuye mu byizerwa
itorero ryawe dukeneye imbaraga. Mwami Nyiringabo, ndakwinginze kugira ngo nanjye mfate unkomeze uzampe iherezo ryiza, unyobore inzira yawe yo gukiranuka. Amen. Mwami wanjye Yesu, wowe ngabinkingira, nuzuye ubuntu bwo kuzabana nawe, nubwo Satana dutegera mu nzira, oherere sinyunganizi tuze. Mwami wanjye Yesu, wowe ngabinkingira, nuzuye ubuntu bwo kuzabana nawe, nubwo Satana dutegera mu nzira, oherere sinyunganizi tuze. Shingira amabuye mana ntandagireho, kuko muri iyi nzira wuzuye isayo. Nyambutsa komeza fata ukuboko, mu bihe byose wo gushimwa nawe. Bamwe mu bo twatangiranye inzira barakomeretse ntibabasha kugenda, nanjye ubwanjye Satani ari kundasa, yanga ko njye iwawe ngo nduhuke. Bamwe mu bo twatangiranye inzira barakomeretse ntibabasha kugenda, nanjye ubwanjye Satani ari kundasa, yanga ko njye iwawe ngo nduhuke. Shingira amabuye mana ntandagireho, kuko muri iyi nzira wuzuye isayo. Nyambutsa komeza fata ukuboko, mu bihe byose wo gushimwa nawe. Mwami wanjye Yesu, wakuye amaraso yera mu biganza byawe, nimukiza ubugingo bwanjye. Nyobora inzira ushaka, inzira yo gukiranuka. Fata unkomeze Mwami, umugezi wawe nduhuke. Mwami wanjye Yesu, wakuye amaraso yera mu biganza byawe, ukiza ubugingo bwanjye. Nyobora inzira ushaka,
byose mana gushimwa nawe mu bihe byose yesu gushimwa nawe mu bihe byose mana gushimwa nawe. ntabwo dutewe ubwoba n'imigambi ya satani yesu dukorera ahora turwanirira n'ingabo idukingira imyambi y'umubisha turi abana b'imana turi ubwoko butuye ukwago twahawe umugisha n'imana ishoboye byose ntabwo dutewe ubwoba n'imigambi ya satani yesu dukorera ahora turwanirira n'ingabo idukingira imyambi y'umubisha Yesu we nzakugumaho Yesu we nzagukorera nawagukoreye uzikorere amaboko nawagukoreye uyikorere amaboko Yesu we nzakugumaho Yesu we nzagukorera nawagukoreye uzikorere amaboko nawagukoreye uyikorere amaboko. twahawe ubutware bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo mu izina rya yesu ibimeze nk'iminyururu biracagagurika ibimeze nk'imisozi bigakurwaho ibyananiye umuntu yesu arabishobora ibyananiye umuntu yesu arabishobora twahawe ubutware bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo mu izina rya yesu ibimeze nk'iminyururu biracagagurika ibimeze nk'imisozi bigakurwaho ibyananiye umuntu yesu arabishobora ibyananiye umuntu yesu arabishobora Yesu we nzakugumaho Yesu we nzagukorera nawagukoreye uzikorere amaboko nawagukoreye uyikorere amaboko Yesu we nzakugumaho Yesu we nzagukorera nawagukoreye uzikorere amaboko nawagukoreye uyikorere amaboko. ayiwa haleluya. izina rya yesu riruta ayandi mazina niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi ariko ku mana rirakomeye rikomeza imfuruka niyo turibuza abadayimoni baratatana niyo turibuza abadayimoni bararitinya izina rya yesu riruta ayandi mazina